makumyabiri na gatatu kamena bibiri na makumyabiri na gatatu nibwo habaye guhemba bayize abandi mu irushanwa rya Imari Agribusiness Challenge ritegurwa ndetse rigashyirwa mu bikorwa n'umuryango Imbuto Foundation. Iri rushanwa rigamije kubaka ubushobozi bw'urubyiruko rufite ibikorwa biza n'impinduka mu buhinzi n'ubworozi ryasize imishinga y'abarwiyemezamirimo b'urubyiruko igera kuri 15 ihawe igishoro cya miliyoni 10 buri umwe uzayifasha gushyira mu ngiro imishinga yabo. Umuyobozi wa Imbuto Foundation Sandrine Mutoni aragaruka ku mvano yo gushyira mu bikorwa uyu mushinga n'icyo uje gufasha urubyiruko. Imari Agribusiness Challenge ni kimwe mu bikorwa bigize gahunda ya Imbuto Foundation yitwa Imari Agriculture Program, imwe muri gahunda umunani tugira z'ingenzi. Twahisemo gutanga umusanzu wacu muri gahunda y'ubuhinzi cyane cyane mu rubyiruko kubera zimwe mu mpamvu y'ubusobanuro kandi. Ubuhinzi buratugize natwe tukabugera. Nubwo twese dutunzwe n'ubuhinzi ariko hari ababikora n'akazi kabo ka buri munsi. Tugomba kwegera n'urubyiruko rufite ubumenyi mu buhinzi kugira ngo tubafashe kuvugurura ubuhinzi bujyanye n'icyerekezo cyacu. Twifuje gukangurira urubyiruko nk'imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba kugira ngo dufatanye kurwanya ikibazo cy'igwingira ry'abana bato kandi urubyiruko narwo rugere ubumenyi mu kwita ku mikurire y'abana bato no kubarinda igwingira. Ubuhinzi kandi buradufasha kwihaza mu biribwa kuko ku isi ubu haragaragara ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa kandi natwe ntikidusiga. Ubuhinzi ni hamwe mu hantu hasigaye amahirwe yo guhanga umurimo ku rubyiruko. Ubumenyi dufite bushobora gutuma tuzamura ireme ry'ubuhinzi ndetse no kuzamura ubumenyi bw'abahinzi bityo mukabona akazi, imari kandi mukaba ingirakamaro aho mutuye. Iri rushanwa rya Imari ryongeye kutwibutsa ko muri imbaraga z'igihugu koko. Turashimira abitabiriye iri rushanwa ndetse n'umuhate mwagaragaje mu byiciro byose mwanyuzemo. Kugera kuri uyu munsi aho tugiye kumenya imishinga 15 yahize ibindi. Mumfashe twongere dushimire abitabiriye iri rushanwa bose kuva twatangira. Abaza kutibona mu bwo dushyikiriza ibihembo uyu munsi ntucike intege ngo mirangirira. Mufite ubumenyi ndetse mufite n'ubushobozi mukomeze mwihugure amahirwe umwe yumvise n'akagehererane mushize hamwe nibwo muzarushaho gutera imbere kandi ntabwo gusize umuntu. Abatsinze muri iri rushanwa rya Imari Agribusiness Challenge bagaragaje ko iyi ari inzira nziza igiye kubafasha gushyira mu bikorwa imishinga yabo bitezeho kuzana impinduka mu muryango nyarwanda haba mu guhanga imirimo ndetse no gukora ubuhinzi bwa kijyambere butanga umusaruro. Ntabwo wabura kwishima pe, ntabwo wabura kwishima iyo usanzwe ukora umushinga ukabona umuntu ugutera inkunga kugira ngo umushinga wawe ukomeze. Ntabwo wabura kwishima, ndishimye amafaranga bampaye, ngiye kwagura umushinga, ngiye guteza imbere akarere kanjye cyane cyane kuko nkorera mu gice cy'icyaro, ngiye guteza imbere icyaro ntuyemo. Ndabwira urubyiruko ko amahirwe menshi ari mu buhinzi, ari mu buhinzi cyane ko turi overgrowing population, dushaka gufidinga abanyarwanda ku buryo ikibazo cy'inzara dushaka kukivanaho, dushaka kukirandura mu gihugu. Dr Ildefonse Musafiri, Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi, yerekanye ko uyu mwuga ukozwe mu buryo bwa kijyambere ari inzira nziza yafasha urubyiruko kwihangira imirimo myinshi kandi ibyara inyungu hagendewe ku ngamba Leta yashyizeho ngo zifashe kunoza uyu mwuga. Taza kubabwira ko hari uburyo ushobora guhinga ugakora irigasiyo ukavomerera ibihingwa bike. Taza kubabwira ko ushobora guhinga ndetse ukajya mu kigo cy'ubwishingizi kikishinga ibihingwa byawe ndetse wajya no mu bworozi kikishingira amatungo yawe. Byose ni byo tugaragaza kugira ngo twerekane ko ubuhinzi bukiri nk'amahirwe kandi uru rubyiruko nabwo turajya turukundisha urabona ko barahatana barushanwa bazana udushya kugira ngo bazane imishinga kandi ni imishinga yo kubyara inyungu. Ni imishinga yo kubyara inyungu, ni umushinga urimo ushoramo ukawukora babonye miliyoni 10 basha no kuyongera binyuze mu bundi buryo ndetse ni umushinga wagaza kuzatanga akazi ndetse ubutabatange n'amafaranga harimo inyungu. Turaza kugaragaza ko ubuhinzi ari ikintu bajyamo bakagishakamo umwuga bakacyora nk'amakiriro bitandukanye kuko mbere byameze bazi ko umwuga ari uguhinga gusa byo kugira ngo witunge mu rugo ariko ubu urahinga ugasagura amasoko yawe mu gihugu nayo hanze ndetse ukiteza imbere ku rwego rw'abantu batabasha gutekereza.